Ngira ngo urabibona noneho ko bazanye umurinzi. Warakomeye noneho. Barakomeye, ndabizi. Yes, abo we. Twabyibye se bo ntabwo bari bakomeye, ahubwo ikintu Kandi nubwo kadufashe, ntabwo kadufashe cyane. Ntabwo kadufashe, babuze kudukubita. Ahubwo ikintu ugomba kwibaza, tugiye ukajijisha wowe, urumva? Urabona ko reka ari kureba hariya, ugiye kugenda ukajijisha imbere yako, hanyuma ngenda ndahita nca inyuma, noneho nca igisheke turakigurisha Wese 1000. Wagiye ukayimujijisha nkagica. We ntabwo yagufata. Ngiye impamvu n'ubundi yahita amfata kuko ngiye ntazi kwiruka, ariko wowe kubera uzi kwiruka, jya ugera umujijishe, noneho arahita akwirukaho. Musuga yanyirukaho gute? Arakwirukaho kubera nyine wowe warakuzi cya gihe yigeze kuwufata twibye ibisheke, urumva? Noneho warahita akwirukaho kubera kuzi, arahita akeka kuje kwiba ibisheke nyine. Ntarebe, reka tubikore. Tugende. N'ikintu se baragikimbishe se none ahangaha? Yababa we! Ngo iki? Ntabwo ibi bintu byumvikana. Umuntu twiba ndamutse mufashe nahita muca umuti w'innyo. Umutsi w'innyo se? Gigigigigigi. Ako batwibye bagiye he? Ah, nawe ntukazakugiza ubuse banyibye nagiye ubu nabera uno murimo ukuntu ungana ubu ugira ngo umuntu yahabera icyarimwe. Ariko mufashe. Nudushaka abandi bakozi ubwo nyine bazabyiba gutya birinde bishika. Ahubwo rero bosi, dore ikintu gishoboka. Ubundi abantu batwaye ngenda bazi. Ahubwo bifungira. Kandi abo bantu itonde mubwire. Ahubwo nabyumvise. Bishatse kuvuga ngo murafatanya. Kuvuga ngo se uraje uravuga narangiza kukubwira ibyo nshaka kukubwira. Ngaho zahurutura. Ndi kuvuga ngo aba bantu ndabazi. Kandi aba bantu niyo wazana igisirikare cya Amerika. Murafatanyije muri ntabwo make. Bababuza kubyiba. Ahubwo dore ikintu gishoboka. Wowe ikintu wakora ni ukunyongerera umushahara, noneho ku buryo nzagira na sipidi nyine nkajya biruka nkahita mbafata. Sipidi yo kubikindagura. Oya, yo kubafata. Nyongereye umushahara burana. Ahubwo reka tugere mu bayobozi tubafate tubakimbirize rimwe. Twagiye. Rero midugudu. Ese ufite ikihe kibazo? Atoza ushaka umbwira ikibazo ufite. Ubwo rero midugudu mfite ikibazo. Ibisheke byacu batsembye. Bya bintu byo bamazeho. Utambwira ko ari ibisambo byabyibye. Ni bya nizangegera zabimazeho. Sibyo kuvuga ibisambo se, abantu iyo batari ibisambo. Mbese iki ni igisambo afashe? Uyu ni umurinzi wanjye namusize mu bisheke ariko babyibye. None se gute ufite umurinzi ariko bakakwiba? Ese naje wagira ngo bari bamuziritse amaso. Se hanyuma yo Amaso kuvuga yawe ibyo Ariko ngibyo, se urishuwa neza ko uyu nguyu atari we yakwibye? Ariko yambwiye ko ari zangegera zo kwa Ntunza hari hakurya zabyibye. Zangegera za Daniel nizo zabimaze. Daniel. None ubwo rero midugudu Muzi aho bari se? Turahazwi, tujye kuya tubihanangure nabi. Ariko iyo si imitwe ra. Ntago ari imitwe, imitwe. None se murabakura he kandi batwibye ngo imitwe, imitwe. Murabakura iwabo? Twebwe ibisambo tugiye kubiza. Tuzi n'abariho. Tugende tugende tugende. Tugende, tugende. Nibyo bita ibisheke. Ariko ibisheke byaho nabyo tumaze kubyiba cyane bigiye gushiraho. Ubona ko ibisheke byaho ubundi biba biryoshye cyane, biba bifite isukari. Ni ibisheke ubundi ubona ko ari ibisheke koko. Ndahera. Aho twavuganye se ko atari wowe? Aho twavuganye? Aho twavuganye nyine. Aho twavuganye se noneho uragira ngo bazatuvumbure badufatire hahandi. None se position ntabwo igihinduka. Ariko ntari. Hano humva nkizeye ntabwo badufata Nari. urumva. Ariko kino gisheke ubundi reka nkubwire. Reka turye kimwe none ikindi tukigurishe. Nari. Oya. Oya, ntabwo igisheke tugomba kukigurisha, ahubwo turakirya cyose cyose tukimara. Nta kibazo. Nijoro ntabwo turi buryo ubimenye. Kino gisheke cyari kuvamo 1000. Gute? Cyari kuvamo 1000 nyine. Turarya. Turarya se. Ujye kubishaka. Nta kibazo. Tugende sha, ibindi muravuga muri ku kagari.